Ibi ndabizi biraza gutera benshi kumva bababaye, abandi birabatera kumva bishimye, gusa uko biri kose njye numva ntari bubihagarike, ngiye kubivamo. Namaramaje ntago nsubira inyuma, n'ukuri kose ngiye kubivamo. Ubifata uko ushaka, unyita uko ushaka, ariko ntago nakwemera gukomeza kubaho gutya. Ngiye kubivamo rwose kandi nta gusubira inyuma. Ndimo kumva impinduka zidasanzwe muri njye, nimushaka mubingayire, ntago nkiri wa wundi mwari muzi imbere, nta kundi nagira. Ntago ari ubwirasi bwuzuye umutima wanjye, ahubwo ndambiwe kubaho nshaka gushimisha ibyifuzo by'abandi. Ndambiwe kubaho ngendera ku mirongo ya sosiyete kandi hafi ya yose intera kumva nigunze muri njye. Ndambiwe amajwi menshi y'abangira inama, ndambiwe kumva bigira intyoza mu kujya nuko ngomba kubaho. Ndumva ndambiwe burundu ubuzima bwo guhora numva amarangamutima yanjye ahangayitse. Ndambiwe kumva nta numwe nizera, ndambiwe kumva ntanezerewe kuva mu buto bwanjye. Ndambiwe guhora mbeshya inshuti zanjye ngo ndanezerewe kandi ntabyo. Ndambiwe kwirirwa mbeshya ku mbuga nkoranyambaga zanjye nereka rubanda ko nahiriwe, ko ndi umunyamugisha ukomeye mu bandi, nyamara umutima wuzuye intimba. Ndarambiwe rwose. Ndumva nshaka kuva mu buzima mazemo iminsi, hamwe ibitekerezo bibi byanze kumva mu mutwe, hamwe inkovu z'amateka zihora zitambitse inzira yanjye, hamwe ubwoba bw'ibyahise bizitira ahazaza hanjye. Ibi nabyo ndabirambiwe. Ndumva nshaka kubivamo nta kabuza. Ndambiwe inshuti zitazi kunkomeza, ndambiwe inshuti zinyereka ko ndi umuntu udasanzwe, namara kugenda zigasigara zinjora mabi. Ndambiwe bamwe baza banyishushanyaho nkababwira ibyanjye nta na kimwe mbakinze, ejo nkabyumva muri rubanda, haba nabo ndabavaho ngende. Ndambiwe buri wese umpoza kuri pressure, ndambiwe abashaka kunyoboza imvugo zabo bakangiza bikomeye urwandiko rwanjye, my own destiny. Ndambiwe kubabarira buri wese ariko kuri njye bikananira, ndambiwe bimbuza amahoro mu mutima. Ndambiwe kubaho ntavuga ukuri muri njye, igihe kirageze ngo mbe uwo ni we. Ndambiwe inshuti ibihumbi n'ibihumbi zo kuri social media zihora zikora comments, likes and shares ku byo postinga, ariko zikaba zitazi na kimwe cyakangaye ku buribwe mporana. Izi nazo ndazirambiwe. Ndambiwe ibi rwose ndabirambiwe, nta kabuza ngomba kubivamo. Ndambiwe guhora numva ko ejo nzigobotora ingoyi yo gukorera abandi, umwaka ugashira undi ugataha. Ndambiwe kumva inzozi zanjye zimpora mu mutwe nk'isereri, ndashaka kurasa inyoni nkibona umutwe wayo, ndashaka kuva aha nkajya ahandi, ndashaka kubohoka mu mutima, nta kabuza ibi ndabivamo. Ndambiwe kuba imbohe yo gushaka gutungana mu bantu, ndambiwe ubwoba bwo gutsindwa, ndambiwe kuba nabasha gufata risk muri ubu buzima. N'ukuri kose genda ndarambiwe, kandi ibi n'ukuri ntago ari imvugo nka zimwe nkunze kuvuga. Iyi niba ari wifunguye nanditse nsezera, gusa umutima wanjye wishimiye experience y'ibyo naciyemo byose. Niba urimo kunyumva muri aka kanya, nyemerera ngende nta kundi byagenda. Iki ni icyemezo maranye iminsi, gusa biragora kubyerura sinkubeshya, ariko hari ubushake birashoboka. Reka nsanga abandi babivuyemo mbere yanjye, nawe nufata icyemezo ugasezera uzaza udusange tuzakwakira.